yabonye abashitangi bahanyoherereje nyine numva bine ikibazo kandi njye no kuri cano yabo nyine ndayabona jewe nakundanye n'umuhungu umunyamakuru ntago ndi kugwisha pe yitwa sadi abantu bakundana nawe urabizi hari igihe nyine yajyaga nsaba amafoto akamya ati wambaye ukamifoto umeze gutya naramukundaga pe ntago nkubeshya nkayamwoherereza urumva hanyuma kuyamwoherereza nyine akayareba akamujyana ariko uhita uyasiba ntago nabaga mbizi niba yasibye akambwira ngo nayasibye urumva igihe kiza kugera 2019 uriya mwaka washize ugitangira tuza gushwana turatandukana tumaje gutandukana nyine tuhita tureka gukundana tumaje gutandukana ejo bundi njyewe narashatse ndi umumama ndubatse mfite n'umwana yarabyaye ubwo akimara kumva ko afite ubukwe kandi twatandukanye biramubabaza aravuga ngo azampemukira ngo azakora ubugome ngubwo ngo mukoreye kandi n'ubundi twari twaratandukanye njye ndamusobanura ati ntibimeze ko twari tutagikundana kuba nakoresha ubukwe nshaka undi mukunzi tugakunda nta kibazo ni ikihe ahubwo waravuga ngo azampemukira ngo ibintu nkoreye nyine biramubabaza ngira ngo ibyo kuvuga bisanzwe birarangira kugeza n'isaha nari ntaravugana nawe sinjya mvugana nawe kandi ndabizi aya mafoto nabonye washyizeho niwe muntu nayahaye wenyine pe none ndakwinginze ni umubyeyi sinshaka guseba ndabinginze nimba muri kunyumva mfashe amafoto wa postinze si umukoko ejo bundi umwana wanjye nakura akajya yumva abantu bamubwira ko nyina babonye amafoto ye yambaye ubusa ese umugabo wanjye we nayabona ko n'igisahita yirukana usigaye gusenya n'imyaka ingahe ndumazemo ndakwinginze simbuzi pe ntabwo muzi ariko ndakwinginze ko n'ubunguru nimba ari umuntu mbabarire nimba ari n'amafaranga bakwishyuye gukire hanze ndakwinginze mbasigire ubumuntu sibyo kwinze hano we